samaye nka rero sugo Sano wakumvisha ibyo mubwiye sabavuye ahangaha mu kanya ari umuntu umuhamagara owase reka kwivanga muri ibi bintu tekereza kabiri ndavuze ngo bwira Sabe asohoke mu sibyo basi se mfuko umva nje ntabwo ndi guseka ahangaha amana nje ntabwo ndi guseka mubwira asohoke sibyo va ku rugi ngewe ninjira uri kubyumva uwase mbareka atatu wavuye ku rugi uwase uri kunyumva Sano mvishe nawe ariko nawe uhari nje ntabwo uri kunyumva ibintu ndi kuvuga Sabin, sangere ko inshuti zawe zigukikije nubwo butunzi ugira. Sabin, kunyara siko wambwiraga. Mbese wose niyo nawe kubwiye ukaba warabyumvise ikintu ushaka kumenya ni iki? Sabin, nukuri gukabya cyane. Gusa ndi gukabya gute? Sabin, ukabije gukunda abakobwa. Reba Bonete, sheri wawe. Reba Umuringa, umugore w'abandi. Umwajyanye igihango. Noneho nabisho. Nahibyo ntawe wabyivangamo. Ariko wose ntabwo ndi kumva ikintu ushatse kuvuga watumye. Sabin, gute nasi ibyo ndi kuvuga. Kandi we na Sano ngiye ushwana mupfamisha. Ntabwo nimvishe ukuntu ugiye kunsiga. Si Sabin, ni gute nakiregagiza urukundo rwacu maze nkagutaha? No, kanjye kwiga nzagaruka dukomeze urukundo rwacu. Ari kibazo? Urakoze cyane Mishu. Kandi utsigiye inzibutso nziza. Love you. I love you too. Aho se Sano bimeze bite? Ko uyu munsi wabyukanye umunabi. Reba kiriya gikombe. Buriya ntabwo gihohoteye. Igwi byanje ne birebire. Byanje ne birebire. Birenze se kubyo nzi. Umukara urawuzi? Umuki? Ipusi bitumuka. Ndayizi. Nzi yuko iterana umwako. Okay. Inkoko se urayizi? Ariko sibyo by'inkoko n'imikara unzanyemo nibiki bihuriye he na kira gikombe ushaka kwangiza? Bajya bavuga mu Kinyarwanda inkoko iri wabushomba mukara. Muncira imigani
kuko ndakuze kukurusha. Igwe noneho ubu ngubu aho bigeze umukara uraje ushonda inkoko. Ariko na n'ubu ntabwo ndumva icyo ushaka kuvuga. Ejo sinari ngiye kwa Sabin. Ibyo ngibyo ndabizi. Ngagiye kunshakira inzu yo guhereza mishu. Kumbe ni imitwe ari ku nyina kugira ngo abone uko yiyegereza mishu. Aho ntiyaba ari ugufuha. Uriya muhungu uko mbona mwizera njye nari nzi yuko arimo no kugushakira akazi. Ariko bigwi ibintu ndi kuvuga uri kubyumva. Ejo ngiye ibintu niboneye n'amaso yanjye. Biranyemeza yuko Sabi nta n'ikiza cyamuturukaho. Ariko ceceka uzi ko urimo kubangamira umuringa. Muzi ko arwaye. Uzi kuntu Sabi yahoberanye na mishu. Nahise guhoberana bitwaye iki? Ibyo nifuye. Bigwi ntugafuye gutyo. Ntago iwacu havutse ibigwari. Kandi kuva kera nzi yuko witondaga. Bigwi tuzi umutima. Ndaje nkwereke ko ngewe Sano na Sano ngirana n'abashenzi, sibyo? Reka mpindure ikabutura nkwereke. Ngende mishu. Muturumbure muri iriya nzu Sabi yamukodeshereje. Yarakodesherejwe n'ibyo yaragufashaga nk'umuvandimwe. Ugiye kwiteranya nk'inshuti. Ariko kwanza reka mbanze nce kwa Sabi mbanze mukosora iriya nyana y'imbwa kamindura ikabutura. Birabe byiya ntibiba amaraso. Sabone, kuje hano Sabwa warubwiye. Nonese ni ngombwa ko mbwira umukunzi wanjye ko nje kumusura? Aha, kamubwira ngo abanye ibyo bibazo nafite ibisubizo. Ibibazo? Sa nawe utaje kumwongera ibindi bibazo. Aha, genda mubwira se. Tumeze neza. Ese neza. Sinari mu stress twinshi, ibintu byo kumva mama. Nyine bikomeze neza usanzwe. Sabin, ntabwo umeze neza ndabibona. Kuko iyo umeze neza, niyo utameze neza ndabibona. Ese niba ukora nameze neza, njye meze neza, sibyo? Ni ukuri Sabin. Ndabona Sabin wanjye nsanzwe nzi wagira ngo wampindure pe. Yego njye namubwiye ngo meze neza, meze neza. Kandi niba ntameze neza bireke bibe ko nta kintu nabihinduraho. Shiri, kubera iki? Habaye iki? Ni iki nakora kugira ngo bose bimere neza? Subiza. Kandi ushaka kumenya ikintu wakora kugira ngo byemere neza. Leave me alone, please. No? Ndeka njyenyine. Ampaye inka rero. Umuhungu yariye karungu pe. Aragiye. Ariko murumuna wanjye ashobora kuba yakora amabara. Uwamukurikira. Ariko si umuringa musige wenyine. Oya, reka nshyiremo agashati.
Yego ndakumva Mishu. Nese ufite akanya? Nyine nsanga mu rugo nyine kandi wowe ntunyereze cyangwa unyicire gahunda. Banguka biri emergency bana. Sorry ntabwo nabitangiye. Sibyo nanjye ubu ngubu ndagiye ntago mpari sibyo tuzasubira. Sano. Wow. Sano. Sikwa kumanga nkajya kugiye kuri bikorera. Uwa. Bwira Sabe asohoke tuganire nk'abantu b'abagabo. Kuko niha gukomeza ibintu. Ndamwereka uwo ndi wengera. Mubwira asohoke. Nyamara Sano. Saba vranga mu masaha yakisi. Uwase. Uguru uratekereza ukumva mgiye mwamindura ikibuno. Murashaka kumira igicucu. Ndabizi Sabarimo nasohoke ariko ubugwari. Mishu. Tutaje ngifite nshaka. Sabe urakoze ko nyitaba. Binyeretse kuri Sabe wanjye nabonanye kera. Tigeze hinduka. Mishu. Je nta byenzi na gato. N'undi wese wanyina nahita mwitaba direct. Sabe wowe uratandukanye imbere yanjye. Niyo mpamvu ngushimira ko ibintu byose wamureba. Mishu. Nanjye n'umutima matrije gufasha. Kandi nyine ukoze gushima. Samaye nka rero. Sugo Sano wakumvisha ibyo ngubwiye. Sabavuye ahangaha mu kanya ari umuntu umuhamagara. Uwase. Reka kwivanga muri ibi bintu. Tekereza kabiri. Ndavuze ngo bwira Sabe asohoke mu nzu. Sibyo? Bazi se mfuko. Umva nje ntabwo ndi guseka ahangaha ama. Nje ntabwo ndi guseka mubwira asohoke. Sibyo? Va ku rugi ngewe ninjira. Uri kubyumva? Uwase mbareka tatu wavuye ku rugi. Uwase uri kunyumva? Sano mvishe nawe uhari ariko. Nawe uhari. Nje ntabwo uri kunyumva ibintu ndi kuvuga. Siko nakubwiye ko nawe uhari ashaka. Sano, aya makosa ni mabi. Sano wasaze. Urabona akavuyo wateje mu rugo rw'abandi? Uyu mukobwa aragahishe Sabe mu nzu. Sabe sohoka kwimisha nzaguhitana. Uri kubyumva? Nje nzica umuntu. Bagusura seka. Ariko reka bazi Sano. Urabona Sabe yatinye kuza kuburebana nawe. Sabe watamukunze aha mu nzu. Asohotse agiye kureba umuntu bari kuvugana kuri telefone. Ngo nabyumvisha ubwo Sabe yagiye kureba Misha. Ariko ndamuhitana nimba sanga. Ndamuhitana ariko umva Sano ndatuza bigwe. Tugende mu rugo nona. Tugende mu rugo. Mishu. Nanjye n'umutima matrije gufasha. Gusa nyine nakoze gushima. Kandi waranakoze kwemera ubufasha bwanjye. Mishu. Nuko nanze nyine gusuzugura. Ubwo nyine muri iki mpamagara ngiki nshakiraga. Njye kugenda ibintu nitaho tu. Sabe nshaka kugusaba imbabazi. Imbabazi?
imbabazi z'ikinisho ariko sawa nkuriye. Sabin, nabonye nta communication dufitanye hagati yanjye nawe, nuko mfata umwanzuro ugahitse nkundana na Sano. None turanya ngo ugende gutemisha nkamukundana rwose, don't worry, mukundane nawe ndabyemera nyine, nafashe imyanzuro kandi ndemera yuko ari n'imiti yakwiye gutandukana. Sabin, reka amakosa twakoze tuyakosore dusubire nka kera, kuko uribuka ko twasezeranye ko tutazatana. Mishu, ndi kumva ntago ari wowe wakansabye imbabazi, ko nari nakazi gusabye, kuko hari amakosa menshi cyane nagiyemo kandi amwe muri yo nta makosa adakosoreka. Oya Sabin, reka urukundo rwacu two kurusukaho amazi ngo ruzime, ahubwo turusukaho amazi rutohe, sibyo? Shamishu, ntukunsaba ibidashoboka kandi nanjye mfite umukunzi. Basi Sabin, reka tugerageze turebe ko bidushobokera. Ese Mishu, Sano ntabwo mukunda, mbona bikobwa mukunda. Sabin, nubwo nagiye sinigeze nibagirwa ko ari njye nawe dufitanye isezerano ryo gukundana akaramata. Sabin, reka twirengagize byose duhange amaso isezerano twagiranye mu mitima yacu, sibyo? Ahubwo se sheri, bakuzanira agaki ka kabyeri kawe ukunda ndakazi, ariko bakuzanira Sano, noneho ndakeka uri gusobanukirwa impamvu ntashaka ko yuko wishyira mu bibazo. wababonye se ubareba barasi nyine n'ibi ngibi nakubwiraga vuba gusa nyine Sabe we ararya ari menge. Sano, ihangane ndabizi rwose uriya mukobwa aragukunda. Aragukunda pe. Ahubwo ngurira agacupa hari akamwenda ibibazo byashishe. Tugenda. Icumu